Yes, reka dutangire mwese tubifuriza ibihe byiza mwese mukomeje kugenda mudukurikirana kuri hano hose TV. Izi ni breaking news, mbazaniye muri aka kanya mbere y'umukino wa Rayon Sport igiye kwakiramo ikipe ya Mukura Victory Sport El Wazire ya hariya ihuye. Ni breaking news rero, na makuru mashya ari mu ikipe ya Rayon Sport. Ikipe ya Rayon Sport imaze gutandukana n'abakinnyi bagera muri babiri nk'uko twagiye tubibatangariza kuri hano hose TV. Tugenda tubaha amakuru menshi yagiye atandukanye twagiye tubagezaho, ariko muri kano kanya bamwe muri babiri twagiye tubatangariza ko bitashyitse kera rwose ari vuba bagomba gutandukana n'ikipe ya Rayon Sport. Aba ni abandi rero katwihutisha cyane n'amakuru menshi cyane dufite muri kano kanya. Umukinnyi wa mbere, umwe mu bakinnyi ikipe ya Rayon Sport yagaruye muri iyi sezo dutangiye ya 2023-2024, uwo ni wo bita Yousef Rag ni umwe mu bakinnyi bace mu ikipe ya Rayon Sport, abasha kuba yakinira ikipe ya Rayon Sport hakirimo abo ngabo abo wita ba wiri esombe onana, abo abakinnyi benshi bagiye batandukanye yaje asanga, ndetse n'undi bazanye ku bufatanye bwa Rayon Sport n'ikipe bita Raja Casablanca iyo muri Maroc. Yousef Rugby rero nta kindi twarenzaho, nta kindi twavuga, nuko muri kano kanya mu kanya gato cyane ubuyobozi bwa Rayon Sport bumaze gutandukana n'uyu mukinnyi uwo bita Yousef Rugby, amaze kwerekwa umuryango cyangwa se amaze gutandukana n'ikipe ya Rayon Sport kubera ko hari bimwe mu bintu yagiye akora cyangwa se mu bintu yagiye akora bitagiye bishimisha bamwe mu bayobozi, kimwe n'uko n'ibindi yagiye atabashije gufitinga mu mitoreze y'umutoza Yemen Zerifane, nyuma yuko uyu mutoza nawe Yemen Zerifane yerekeje iwabo akirukanwa n'ikipe ya Rayon Sport. Uyu Yousef Rugby rero amakuru twagenda tugwaho neza gatanu kuri gatanu, nuko nyuma yuko uyu mutoza Yemen Zerifane atabashije kuba yagenda mukoresha ngo agenda muha imikino agenda mukinisha, uyu Yousef Rugby ntabwo yagiye amerana neza n'umutoza Yemen Zerifane. Ikindi cyatumye uyu Yousef Rugby atandukana n'ikipe ya Rayon Sport cyangwa se atongera kumvikana n'ubuyobozi bwa Rayon Sport cyangwa se n'abatoza iyi kipe ya Rayon Sport, nuko uyu Yousef yanze kugendera ku mabwiriza umutoza yari yatanze mu myitozo ari kawusha. Cyo bita kwikawusha ni ukwivumbura, niba mubyumva neza gatanu kuri gatanu ni ukwivumbura. Ikindi andi makosa yakoze nuko umukino uheruka kuri Etoile de l'Est murabyibuka gatanu kuri gatanu hariya kuri Kigali Pele Stadium, yanze gukomera amashyi abafana kuri Kigali Pele Stadium ubwo iyi kipe ya Rayon Sport yakinaga na Etoile de l'Est, yanze gukomera amashyi abafana nyuma yuko umutoza Yemen Zerifane yari amaze kwirukanwa umutoza bita Mohamed Awad, ntago yigeze nawe amukoresha mu mikinire ye, cyane ko uyu Yousef Rugby atigeze agenda abona umwanya wo gukina muri iyi kipe ya Rayon Sport, bikaba aribyo byatumye yivumbura kubera ko atagiye abona umwanya wo gukina muri iyi kipe ya Rayon Sport. Nuko ngo rero umukino wabaye imbarutso wa Etoile de l'Est, aho ikipe yamaze gukina na Etoile de l'Est yanga gukomera amashyi abafana, kumwe ikipe ya Rayon Sport ijya ku murongo ikajya guha amashyi y'abafana ndetse no kuririmbana n'abafana. Ibyo rero ntigeze abikora nyuma yuko Yousef Rugby atari yigeze akina kuri uyu mukino wa Etoile de l'Est. Ibyo rero ntibyamuviriyemo ko umutoza Mohamed Awad atanga raporo mu buyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport, avuga ko uyu mukinnyi ari indisipurine cyangwa se yanze gukora ibyo abandi bakinnyi bakoze, ahubwo amusabira ibihano byo kugira ngo bamuhagarike. Ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport nyuma yuko bwabonye iyo raporo ya Mohamed Awad ndetse n'abatoza bamwungirije bwafashe Yousef Rugby buramuganiriza buravuga ati reka tugusabira imbabazi ku mutoza Mohamed Awad, ariko ibintu byo kwivumbura ntuzongere kubikora, ahubwo ukomeze ugendere ku mategeko cyangwa se ku mabwiriza umutoza Mohamed Awad arimo kugenda aguha. Rwanda rero uyu Yousef Rugby yageze mu nzove nyuma y'icyo gihe agiye gukora imyitozo, ubuyobozi bwa Rayon Sport bwamusabiye imbabazi kuri Mohamed Awad, ageze mu myitozo arongera arivumbura. Umutoza Mohamed Awad akamubwira ati wowe kora imyitozo entouche
urenze ibintu byo gucenga ugacenga cyane ntaga ibyo tanga passe cenga rimwe kabiri utange passe uhereze abakinnyi bagenzi bawe ngibyo rero aho ngaho rero nibwo Yousef rugby yagiye gushaka gukina bimwe bya nyine byo gucenga cyane Mohamed Awad arongera aserera arongera apfubirana n'uyu mukinnyi Yousef rugby ubwo rero aho ngaho nibwo hahise bavuga ati uyu Yousef rugby rwose turabona bitameze neza muri ikipe ya Resport reka dutandukane ngibyo ibintu bibaye imbarutso kugira ngo Yousef rugby abashe kuba yatandukana n'ubuyobozi bwa Resport ndetse n'ikipe ya Resport ngibyo rero uwo n'umukinnyi umwe mbashe kuguciramo muri makeya uburyo bimeze reka nzamuke n'undi mukinnyi nawe ikipe ya Resport cyangwa se ubuyobozi bwa Resport bumaze gutandukana nawe cyane reka dufate akaruhuko k'amasegonda make ubundi tugaruke mu kanya Yese undi mukinyi rero nagenda nkubwiraho tudatinze cyane nuwo bita Edi Mugadam Abaka uyu ngawe numwe mu bakinyi uwo bita Yemen Zerifane yagiye azana mu ikipe ya Resport nk'umwataka agomba kuba yakoresha mu ikipe ya Resport uyu rero Edi Mugadam nawe numwe mu bakinyi umaze gutandukana n'ikipe ya Resport muri kano kanya aravuga ati nyuma y'igihe kirekire tubatangaza tubabwira tuti uyu mukinyi byanze bikunze muri uku kwa mbere cyangwa se yifazare igiye kurangira araza kuba atandukana n'ubuyobozi cyangwa se n'ikipe ya Resport Edi Mugadam numwe mu bakinnyi bazanywe avuye mu ikipe ya El Hilal yo hari ya muri Sudan murabyuka neza gatanu kuri gatanu ko hari ya muri Sudan hari yo intambara ndetse uyu Mugadam kandi numwe mu bakinnyi bifujijwe n'umutoza Yemen Zerifane akaba ari wowe wamwisabiye kugira ngo aze mu ikipe ya Resport ubwo rero Edi Mugadam nawe amaze gutandukana n'ikipe ya Resport kubera iki uyu we bigenze gute ndivuga ngo uyu Edi Mugadam nuko atafitinze mu mikinire y'ikipe ya Resport kandi noneho ibindi byamwamfegise nuko uyu mutoza wamuzanye Yemen Zerifane nuko nawe atagizize ibihe byiza mu ikipe ya Resport nawe akirukanwa n'ubuyobozi bw'ikipe ya Resport uyu rero Edi Mugadam nawe amaze gusezererwa cyane ko Yemen Zerifane ari we wari wamwizanye avuga ati uyu mwataka uyu Edi Mugadam naramutoje nagize gute yaciye ahangaha ariko mumungurire mumunzanire Edi Mugadam rero nyuma yo kuza mu ikipe ya Resport yakinye imikino itarenze itanu ni imikino itarenze itanu nta gitego aratsindira ikipe ya Resport ndetse ikindi cyagiye cyafekita uyu Edi Mugadam suko ari umuswa ahubwo nuko nawe yavuye iwabo muri Sudani bafiteyo ikibazo cya famiye cy'umuryango cyane ko hariyo intambara rwose iri hariya muri Sudani yamukomye mu nkokora bamwe bo mu muryango we umwe mu bavandimwe be cyangwa se umwe mu bantu be bahafi bo mu muryango we nabo baje guhitanwa ni iya ntambara iri muri Sudani Nukuwa ngo rero Edi Mugadam ntago yigeze afitinga neza cyane ko uyu Edi Mugadam aho yarari muri Sudani atakina garamaze igihe cy'amezi agera muri atandatu niba ntibeshyaho gato meza atandatu adakina nta kipe afite ubwo rero niyo mpamvu uyu Edi Mugadam yaje kugira ngo afitinge neza umutoza wa fitness muri Resport arabanza muzamura urwego abanza mushyira kuri fitness yaratangiye kugarukamo neza ariko Edi Mugadam nawe abashije kuba yatandukana n'ubuyobozi bw'ikipe ya Sport. Nukuvuga ngo rero uyu abashije kuba yaba uwa kabiri usezerewe n'ikipe ya Sport muri kano kanya. Ngibyo rero aba ni bamwe mu bakinnyi babiri batandukanye n'ikipe ya Sport. Nkuko rero twagiye tubibabwira ntagutina nuko hari abandi bakinnyi nabo bagomba gutandukana n'ikipe ya Sport. Twagiye tubibabwira uwo bita Rwatubyabudur n'umwe mu bantu muri uku kwa mbere nawe bivugwa ko muri uku kwa mbere Rwatubyabudur nawe araza kuba atandukana n'ikipe ya Resport nukuvuga ngo rero uwo ni umwe mu bakinnyi nawe ugomba kuba yatandukana n'ikipe ya Resport ariko bagatandukana ku bwumvikane cyane ko Rwatubyabudur avuga ati njyewe ndashaka kujya mu yindi kipe ihanze irimo kunshaka cyane ko nawe muri iyi minsi bamwe mu bakunzi ba Resport bagenda bavuga ati Rwatubyaye kurimo gukora amakosa menshi muri defense bimeze gute uwo rero nawe numwe mu bakinnyi nawe ugomba kuba muri uku kwa mbere ugomba gutandukana n'ikipe ya Resport hari bamwe mu bakinnyi rero n'abandi bakinnyi bagera muri babiri cyangwa batatu bagomba gutandukana n'ikipe ya Resport ariko bo bakagurishwa ntagaruka kwirukanwa ahubwo ni ukubagurisha kwisonga n'uwo bita Joakimojera muri uku kwa mbere rwose Joakimojera hari amakipe yo hanze arimo kumushaka
Ewana akomeye cyane agomba gutanga ubwatsi mu buyobozi bw'ikipe ya Lesporo. Iyo rero twakimojera aramutse giye mu kwambere araza kuba rwose asigira agafaranga ikipe ya Lesporo. Naramukagiye mu sezo irangiye mu kwezi kwa gatandatu sezirangiye Joakim Ojera azagendera ubuntu cyane cyane ko yasinye amasezerano y'umwaka umwe. Undi mukinyi rero ugomba kuba yagenda akava muri ekipe ya Lesporo no bita Ruvumbu Eritsenzinga Ruvumbu mwana wa mboka kabisa umukongomani kabisa wo bita Eritsenzinga Ruvumbu muri uku kwa mbere nawe hari amakipe arimo kumushaka ariko 80% 90% aba bakinyi uko ari babiri baraza kuba bagenda mu kwa mbere basigire ubwatsi Rayon Sports ubundi Rayon Sports ishake abandi bakinyi igomba kuba yabasimbuza. Yes, ngibyo rero ntago twakwibagirwa uwo bita Rudasingwa Prince yagiye ku mugabane w'i Burayi yagiye mwigeragezwa kigihe cy'ukwezi kumwe. Rudasingwa Prince nawe murabizi neza cyane twagiye tubiratangaza ku mbuga nkoranyambaga zacu ndetse no ku nkuru yacu iheruka. Rudasingwa Prince twabwiye ko nawe yerekeje ku mugabane w'i Burayi agiye mwigeragezwa mu ikipe imwe iri kina championnat cy'iciro cya mbere hariya ku mugabane w'i Burayi. Ngibyo rero aba ni bamwe mu bakinyi ayo ni amwe mu makuru yarani mu ikipe ya Lesporo mbere yuko ihura n'ikipe ya Mukura Victory Sport. Mbafitiye indi breaking news reka nyibahe mukanya gato cyane ndaza no kuba nyishyira ku mbuga nkoranyambaga zacu ariko muzamenye ko ari hano Hose TV yabibatangarije. Yes, reka tuzamuke rero n'andi makuru. Ubuyobozi bw'ikipe ya Lesporo Association Lesporo ibiro bya Lesporo bikora hariya Kimihurura bigiye kwimurwa. Amakuru agera kuri hano Hose TV breaking news tazavuga ngo nabimenye ahandi ngo ariko ngurabona ngo tubwira ngo amakuru ngo wumvishije ngo ahandi ngo ku maradio ngo cyangwa se ngo abonye wa post inzi no amakuru mbanya afite neza gatanu kuri gatanu rwa ngo ibiro bya Lesporo muri uku kwezi kuri imbere bigiye kwimurwa bije ahandi mu karere ka Kicukiro. Ibiro bya Lesporo byakoreraga Kimihurura bigiye kwimurwa bije ahandi mu karere ka Kicukiro hariya Kicukiro kabisa abantu bazi Kicukiro hariya centre kabisa hariya katikati kuri uriya muhanda ugerekeranyije uriya muhanda mwiza cyane hariya hafi kabisa katikati. Ibiro bya Lesporo niho bigiye kwimukira. Muravuga ati ariko ubundi ubu hano Hose TV amakuru iba yakuye he? Twe tuba dufite ubwino Yes, no kubanga rero amakuru dufite neza gatanu kuri gatanu nuko ibiro bya Lesporo mu minsi iri imbere bigiye kwimurwa bigiye kuva hariya Kimihurura aho byari bisanzwe biri bikimurirwa mu karere ka Kicukiro hariya ni mu karere ka Gasabo niba ntibeshyeho gatatu bwo mu kanya gatatu turaza kureba kuri location turebe niba ari mu karere ka Gasabo. Nukubanga rero Kimihurura hariya rwose ari hafi ku kabindi niho ibiro bya Lesporo bikorera ariko amakuru agera kuri hano Steven nuko mu minsi iri imbere bigiye kwimurirwa mu karere ka Kicukiro hariya Kicukiro centre abahazi neza cyane hari hafi ku muhanda uriya ugerekeranyije kiraro uyu muhanda mwiza cyane kabisa nyakuba Perezida wa Repubulika yadukoreye nk'abanyarwanda ndetse n'abatuye n'abagenda I Kigali. Yes, ngayo rero amakuru nayo ngufitiye mbere yuko twinjira mu mukino wa Rayon Sports igiye kwakiramo ikipe ya Mukura Victory Sport ni kuri Kigali Pele Stadium mu kanya ku isaha y'isaa 9 ruraba rwambikanye n'ikipe ya Mukura Victory Sport ndetse na Rayon Sports. Kwinjira ni 3000 ibihumbi 5 ibihumbi 10 ibihumbi 20 ubwo si bitubijera karabaye. Okay, nuko ngo rero kwinjira n'ibihumbi 3 asanzwe ubwo rero nizere ko mwese muraza kuba muhagera hariya kuri Kigali Pele Stadium. Niba uri umukunzi wa Lesporo niba uri umusportifu nakubwira ni nyarukira kuri Kigali Pele Stadium ubundi ugende ubikurikirana na gatanu kuri gatanu. Nuko ngo rero nagihindutse iyi match ya Lesporo ibuze kwakiramo ikipe ya Mukura Victory Sport ushobora no kuri buze kuyikurikirana live wenda kuri hano Hose TV. Ciao, reka mbashimire cyane mbabwiye nti wowe wakanze subscribe iki nicyo gihe kugira ngo ngushimire cyane wowe utarakanda subscribe yikande ubundi tujye tubana warakanze subscribe ubu ntago wakwishimira kuba warakanze subscribe uri muri bano bantu bangana gutya udukurikiranye kuba udukurikiranye utarakanze subscribe rwose nakubwira ko ari ukugaya kuko ntago bikwiriye umuntu nkawe.
Reka ngushimire cyane nsoreze kuri Mango 4G internet ya mbere hano mu Rwanda ikora neza kandi yihuta. Iyi niyo internet yonyine hano mu Rwanda ikora fresh kandi ikabikora neza gatanu kuri gatanu. Hamagara 255 ubundi uhamagare ku cicano cya Mango 4G ubabwire uti ndashaka simukadi. Cyangwa se internet bimeze gute? Ubusobanuro bwa bwose umva ushaka kuri internet ya Mango 4G ikora neza yihuta iri ku muvuduko ndetse inahendutse. Hamagara 255 ubundi ubabaze ubusobanuro bwa bwose umva ushaka. Niba rero ufite utunze simukadi ubaye itunze ugukanda kanyenyeri 733 urwego yes ukagura megabyte ubundi ukagenda ustreaminga ukoresha imbuga nkoranyambaga nyinshi zigiye zitandukanye ubusaba ku downloadinga ukareba iganiro live ushora ku ibintu byose umva ushaka kuri internet byose. Iyi ni Mango 4G igukorera akazi kawe neza. Asansan chao chao wayase wayase. Impamvu dukunda gukoresha internet ya Mango 4G nuko ifite umuvuduko w'ikirenga wa Mbps 300 ahantu hose mu gihugu ikora neza idacika kurika irahendutse umuntu abasha kuyigenana aho yabagiye hose kandi bagufasha kugura internet cyangwa ikindi kibazo cyose wagira kuko umurongo wabo utishyurwa 25.50 ukora amasaha 28 buri munsi. Mango 4G truly 4G network.